Yesu ashimwe. Nitwa Pastor John Samvura, nkaba ndi umushumba wa Harvest Bible Fellowship mu Rwanda. Nkaba nejejwe no kugira uyu mwanya wo kuganira nawe ijambo ry'Imana muri iyi minsi ndetse no kuri uyu mugoroba. Ndagira ngo tubanze dusenge. Mwami Mana yacu, uri Mana nziza, uri Mana ikomeye, uri Mana iriho, uri Mana izahoraho ibihe byose. Uri Mana twariye, uri Mana twaburaye, uri Mana turwaye, uri Mana twakize, uri Mana dushingira, uri Mana dushingura, icyubahiro n'ikibi cyawe. Uri Imana yacu no muri ibi bihe by'iki cyorezo cyugarije isi cya corona virus COVID-19. Tuzi neza tudashidikanya yuko uri Imana yacu kandi uzakomeza kuba Imana yacu. Uyu mwanya uduhaye rero wo kumva ijambo ryawe, ndagusabye kugira ngo wowe umanuke, kugira ngo wowe wenyine uhembure imitima y'ubwoko bwawe kubw'icyubahiro cy'umwana wawe Yesu Kristo. Amen. Ndagira ngo mfate uyu mwanya kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Ndagira ngo mbanze nkomeze abarwaye, abafashwe iki cyorezo n'iki cyorezo cya coronavirus muri iyi minsi. Hari abagiye bapfusha hirya no hino, hari abarwaye bakiri kwa muganga, hari abari muri quarantine, ndetse hari n'abafite ubwoba mu ngo zabo. Abo bose ndagira ngo mbabwire ngo Imana irabakunda kandi Imana yacu irakomeye, irahambaye. Uyu munsi Imana yashize ijambo ku mutima wanjye, ijambo nifuza yuko twaganirira hamwe, amagambo ari mu gitabo cya Habakuki. Igitabo cya Habakuki turarebera hamwe ibice bitatu. Turasoma umurongo wa 16 turageza ku murongo wa 19. Habakuki ibice bitatu, umurongo wa 16 turageza ku murongo wa 19. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, naho umutini utatoha n'inzabibu ntizera imbuto, bagahingira ubusa imyelayo, n'imirima ntiyera imyaka, n'intama zigashira mu rugo, n'amashyo akabura mu biraro, nta kabuza ko nishimana Uwiteka, kanezererwa mu Mana y'agakiza kanjye. Uwiteka Yehova niwe mbaraga zanjye, ibirenge byanjye abihindura nk'iby'imparakazi, kandi azantambagiza aharengeye hanjye. Mwami Mana, iri ni ijambo ryawe. Ndagusabye kugira ngo wowe usobanurire ubwoko bwawe, kugira ngo imitima yacu ihemburwe n'amagambo yawe. Icyo abantu bakeneye muri iyi minsi ntabwo ari ibitekerezo by'abantu n'ubuhanga bw'abantu. Icyo dukeneye twese ni ijambo ryawe. Ijambo ryawe niryo tabaza ry'ibirenge byacu, niryo dukeneye. Ngwino rero tuganirize, dusobanurire, uduhumurize, imitima yacu ihemburwe nawe, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Muri iyi minsi kuko nabivuze, turacyakomeje kuba muri gahunda ya guma mu rugo, aho turi abantu benshi bafite ibibazo byo mu buryo butandukanye. Hari abafite ibibazo barwaye, abo ngabo bategereje gutabarwa n'Imana. Hari abafite ibibazo mu bihugu bitandukanye hirya no hino bapfushije, ndetse bagapfusha mu bihe bigoye no guherekeza ababo. Abo nabo bakeneye gutabarwa no gukomezwa n'Imana. Hari abari mu rugo benshi nabo bafite ibibazo, bafite ubwoba, bafite kwiheba, batazi uko bizagenda, n'amakuru acicikana agenda ahendagurika. Abo bose dukeneye gutabarwa n'Imana. Uyu munsi hari ijambo nifuza ngo tuganireho, ijambo rivuga ngo ibyiringiro n'imbaraga zacu nyakuri nimureke zishingire ku kwizera ko uko byagenda kose Imana niyo murengezi wacu wenyine kandi irabishoboye. Ndagira ngo mbisubiremo, ibyiringiro n'imbaraga zacu nyakuri zishingire ku kwizera ko uko byagenda kose
Imana niyo murengezi wacu wenyine kandi irabishoboye. Ijambo ry'Imana muri Habakuki ibice 2:4 haravuga ngo ariko umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Ariko umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Ndagira ngo turebe uko kwizera umukiranutsi ugomba kubeshwaho no kwizera mu bihe bene nk'ibi. Ese uko kwizera kwe k'uwo mukiranutsi, uwo mukiranutsi arangwa n'iki? Ndagira ngo turebe ibintu bitatu nsanga muri aya magambo twasomye byadufasha muri iyi minsi. Umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Ijambo ry'uyu munsi Imana yampaye kugira ngo tuganire nje nawe niyo kuvuga ngo nimureke ibyiringiro n'imbaraga zacu nyakuri zishingire ku kwizera ko uko byagenda kose Imana niyo yonyine murengezi wacu kandi irabishoboye. Icyanteye kugira ngo tuganire kuri iri jambo nuko maze iminsi nsenga nanjye ngerageza gushakisha icyamfasha. Iri jambo riramfasha kuko amakuru aracicikana hirya no hino. Hari ababonye umuti, abandi bakawunenga, abandi bakavuga ngo turabona urukingo. Turahora iteka dutegereje icyadufasha, icyadutabara. Rimwe na rimwe imibare ikaza tukumva imibare yabaye neza, ejo ikongera ikaba mibi. Ndagira ngo nongere twibukiranye ngo ibyiringiro n'imbaraga zacu nyakuri nimureke bishingire ku kwizera kuko byagenda kose Imana niyo yonyine murengezi wacu kandi irabishoboye. Umukiranutsi azabashwaho no kwizera, azabeshwaho no kwizera. Bene uwo mukiranutsi, uko kwizera k'uwo mukiranutsi mu bihe nk'ibi, aho tudafite igisubizo, aho abakomeye bacishijwe bugufi, ese uko kwizera k'uwo mukiranutsi guteye gute? Ndagira ngo turebe ku ibyo bintu bitatu. Icya mbere, kwizera kwa bene uwo mukiranutsi gutegerezanya Imana ibyiringiro yihanganye kabe nubwo yaba afite ubwoba. Bene uwo mukiranutsi ategerezanya Imana ibyiringiro yihanganye kabe nubwo yaba afite ubwoba. Ndagira ngo twibukiranye amagambo y'Imana. Abafilipi ibice 4:6-7 baravuga ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimwe n'Imana, mubisabiye mubyingingira mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ay'umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Yesu Kristo. Gutegerezanya Imana ibyiringiro wihanganye kabe nubwo ufite ubwoba. Reba twasomye ngo naho umutini utatoha n'inzabibu ntizera imbuto, bagahingira ubusa imyelayo, n'imirima ntiyera imyaka, n'intama zigashira mu rugo, n'amashyo akabura mu biraro. Gutegerezanya Imana wihanganye. Gutegerezanya Imana wihanganye ufite ibyiringiro kabe nubwo waba ufite ubwoba. Nimureke ibyiringiro byacu bireke kubakomeye. Nimureke ibyiringiro byacu bireke kuba kuri siyansi. Siyansi ni ngombwa, tuzayubahiriza, tuzakaraba intoki, tuzasiga intera hagati yacu, tuzagerageza ibishoboka byose kugira ngo tugume mu rugo, ndetse dusenge Imana kugira ngo n'inzara ntiyadutsinde. Ariko ibyiringiro nyakuri, ukwizera nyakuri, ikizatwongera imbaraga ntiduhahamurwe n'imibare uko ugenda ihindagurika, nuko twumva ibihugu by'amahanga bifite n'ubushobozi n'ikoranabuhanga bifite n'ubuganga buteye imbere, nuko dutegerezanya Imana ibyiringiro twihanganye kabe nubwo twaba dufite ubwoba. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nimunyikoreze amaganya yanyu yose kuko nita kuri mwe. Imana irashaka kugira ngo ubwoba bwacu muri iyi minsi, aho kugira ngo tuhore mu binyamakuru, mu bitangazamakuru tubona amakuru nayo andaduhabura, andatubesha, nimureke dutegereze Imana, dutegerezanye ibyiringiro twihanganye kabe nubwo dufite ubwoba. Imana ibyacu irabishoboye. Ndagira ngo nkubwire kuri uyu mugoroba ngo humura, ubwoba bwawe bwereke Imana, kandi Imana yiteguye kudusubiza. Kandi Imana yaravuze ngo ndi kumwe nawe. Humura, ndi kumwe nawe. Icya kabiri tuganiraho, umukiranutsi, turimo turavuga ngo umukiranutsi azabeshwaho no kwizera.
kandi twakomeje kuvuga ngo ijambo nyamukuru tuganira ni ukuvuga ngo nimureke ibyiringiro n'imbaraga zacu nyakuri bishingire ku kwizera koko uko byagenda kose Imana niyo murengezi wacu kandi irabishoboye. Twarebye ngo bene uwo mukiranutsi iri jambo koko waryubakiraho akaba afite kwizera, ategerezanya Imana ibyiringiro yihanganye, kare nubwo yaba afite ubwoba. Ntabwo yemera ko ubwoba bwe bumuganza, kuko ubwoba bwe abwegereza Imana. Iyo dufashe ikibazo cyacu tukagigereranya n'Imana cyita kiba gitoya. Icya kabiri ni uguhitamo kunezererwa Imana kare nubwo byose mu buzima byaba bigenda nabi. Hitamo kunezererwa Imana kare nubwo byose mu buzima byaba byanze. Ndagira ngo turebe ku bintu bitatu bishobora kuba byanze muri iyi minsi. Twasomye ngo naho umutini utatoha n'inzabibu ntizera imbuto. Ibi birashaka gusobanura ibintu wishingikirizagaho ko bizagufasha mu minsi iri imbere. Naho umutini utatoha n'inzabibu ntizere imbuto. Umutini n'inzabibu nibyo babaga basa n'abategerejemo ibintu bishobora kubafasha kuba bajyana abana mu mashuri, ibintu bishobora kuba byabafasha gukemura ibibazo biri imbere. Hari abantu benshi batakaje akazi muri iyi minsi. Hari abantu benshi bari bafite ubucuruzi bwahagaze. Hari abantu benshi batazi uko biri bugenda. Abantu benshi nimo nganira nabo baravuga ngo mushumba ngo yewe ngo mudusengere ngo ariko ngo banzinzarira twicira mu rugo kurusha n'iyi corona. Naho umutini utatoha n'inzabibu ntizera imbuto. Naho ibyo twari twishingikirijeho ko bizadufasha mu gihe kiri imbere, twari tubireba bisa n'ibiri mu murima, bisa n'ibiri hari, tubona ati inzabibu zirahari, nzasarura ejo n'ejo bundi iki kibazo nzagikemura. Urashobora kuba wowe umutini wawe n'inzabibu zawe ari akazi warimo uvuga ati rwose ndimo ndakora, hari kopera amazemo iminsi nishyura, bazampemba mu kwezi kuri imbere nzishyura. Hitamo kunezererwa Imana nubwo ibyo wari wishingikirijeho bisa n'ibigiye nabi. Cya kabiri ngo bagahingira ubusa imyelayo n'imirima ntiyera imyaka. Ahangaha hashaka kuvuga bya bintu wishingikirijeho muri iki gihe cya none, or present. Those things that you're trusting God for in the present. Bya bindi bikubeshaho buri munsi. Akazi kawe, aho ukura ibyo kurya bya buri munsi, atari hahandi uvuga ngo haniho nakora ndamutse nkeneye kujyana umwana ku ishuri. Bya bindi bikubeshaho buri munsi. Iyo bivuyeho ni ngombwa guhitamo kubyereka Imana. Twasomye mu Filipi 4:6 avuga ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimwe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushi. Maze haravuga ngo n'intama zigashira mu rugo n'amashyo agashira mu biraro. Aho sasaho birashaka kuvuga ibyo wizigamiye wumvaga ngo bizagufasha mu gihe cy'izabukuru. Hari abantu bari barazigamye bagura imigabane mu makampani, none amakampani ari maragwa ku rwego rw'isi hose mu buryo butigeze bubaho. Abo bahangayikishijwe n'uburwayi bari mu nzu bategereje, baravuga ati Imana mfasha ntibumfate, ariko se n'ubundi nibutanamfata ko mbona isi imeze nk'iyanguyeho. Mu gihe ibyo twishingikirizagaho ko bizadufasha mu gihe kiri imbere cyavuba, ibyo twishingikirizagaho ko bizadufasha ubu ngubu bitubeshejeho, mu gihe n'ibyo twabonaga ko twazigamyemo bivuyeho, nubwo ibibazo byaturengana uko tutabitekerezaga. Ejo bundi nibwo numvise umuyobozi w'umuryango w'ubuzima ku rwego rw'isi, World Health Organization, avuga ngo nimureke twige kubana n'iki cyorezo. Aho nari ndi mu nzu numvise nsa n'ugize akoba, ndongera mbwira Imana nongeye kukwegurira ubwoba bwanjye.
ndengeye gukwegura ubwoba bwanjye kuko nzi kurusha imbaraga abahanga, kuko nzi ko ufite imbaraga zirenze predictions z'abantu bavuze ko Afurika abantu bazapfa birenze, kandi koko barebesheje amaso yabo, barebesheje ibifatika. Nagiye ngira umugisha wo kujya i Burayi, nkagira umugisha wo kujya muri Amerika, nkareba uburyo ibitaro byabo bimeze, nkareba uburyo bateye imbere. Koko urebye ibyo bavugaga urebesheje amaso y'inyuma nibyo, ariko nzi neza ko dufite Imana ishobora guhindura predictions z'abantu. Nzi ko dufite Imana izagaragaza ko ibyo abantu bavuze kuri Afurika, ku gihugu cyacu bitazabaho, bitewe n'uko Imana irenze siyansi, Imana irenze abahanga bose, Imana ifite imbaraga zo kuturengera kabe n'ubwo ibyo twishingikirizagaho byaba bikuweho. Ndagira ngo nkubwire kuri uyu mugoroba ngo ibyiringiro n'imbaraga zacu zizima reka bishingire ku kwizera ko uko byagenda kose Imana niyo murengezi wacu kandi irabishoboye. Cya gatatu nshaka kugira ngo nsorezeho naho gushakira imbaraga. Imbaraga urahitamo kuzishakira hehe? Ndagira ngo nkubwire ngo shakira imbaraga mu Mana yonyine, kuko nibasha kukuremamo imbaraga nshya mu gihe byageze iwa Ndabaga. Shakira imbaraga mu Mana yonyine, kuko nibasha kukuremamo imbaraga nshya mu gihe byageze iwa Ndabaga. Ndagira ngo munyumve neza, ntabwo mvuze ngo nitureke gukaraba intoki, ntabwo mvuze ngo nitureke gusiga intera hagati yacu no kumvira andi mabwiriza yose duhabwa. Ntabwo ariko mvuze, ndavuze ngo tubyumvire, tubikurikize, ariko twibuke ko imbaraga nyakuri no gutabarwa nyakuri kwacu bishingiye ku Mana. Reka dusome umurongo wa 18 nanone ngo nta kabuza ko nishimana Uwiteka nkanezererwa mu Mana y'agakiza kanjye. Uwiteka Yehova niwe mbaraga zanjye, ibirenge byanjye bihindura nk'iby'imparakazi, kandi azantambagiza aharengeye hanjye. Ndagira ngo nkubwire kuri uyu mugoroba ngo aharengeye hawe ntabwo haragera. Aharengeye hawe hari mu nzira. Imana iracyagufiteho umugambi. Umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Ndagira ngo kuri uyu mugoroba niba wari wacitse intege, ndagira ngo mpumurize abarira, ndagira ngo mpumurize abahangayitse, ndagira ngo aho ngaho uri mu rugo iwawe ufite ubuze kwiheba, ufite ubwoba, ndagira ngo nimureke ubwo bwoba bwacu tubwereke Imana. Nimureke dutegereze Imana, twitegerezanye ibyiringiro twihangana. Nimureke duhitemo kunezererwa Imana nubwo byose mu buzima dusa naho tubona bisa n'ibigenda nabi. Nimureke dushakire imbaraga mu Mana yonyine, kuko niyibasha kuturemamo imbaraga nshya mu gihe byageze iwa Ndabaga. Ndagira ngo dusoze uyu mugoroba, ndagira ngo dusenge Imana. Dusenge Imana kuko Imana yacu irashoboye. Ndagira ngo aho uri, niba urimo kudukurikirana aho uri hose, haba ari mu rugo rwawe, haba ari mu iwawe muri saro, haba ari ahantu waba uri, ndagira ngo ufate uyu mwanya dusenge Imana, kuko nzi neza yuko Imana yacu irashoboye. Imana yacu ifite imbaraga zirenze iz'abahanga bose bo ku isi. Imana yacu ifite imbaraga, nunabireba ukarebera inyuma utari n'umuhanga. Ndi umupasitori, ntabwo ndi umuhanga cyane, ariko iyo urebye iki cyorezo uburyo cyagiye, urabona neza yuko ibihugu bikomeye cyane kurusha ibindi nibyo byakubiswe kurusha ibindi. Hari icyo Imana ishaka kutwigisha. Irashaka kutwigisha ngo duce bugufi kugira ngo tuyitabaze, kandi yiteguye kutwumva. Mwami Mana yacu, uri Imana ikomeye. Niwe wavuze mu ijambo ryawe ngo nukinga ijuru imvura ntigwe, nutegeka inzige ngo zangize igihugu, niwohereza icyorezo mu bantu bawe, ngo maze abantu bawe bitiriwe izina ryawe bakicisha bugufi bakagusenga bagashaka mu maso hawe, ngo kandi bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi, ngo uzabumva uri mu ijuru, ngo kandi uzadukiriza igihugu. Naguhamagaye muri uyu mwanya, ndagira ngo twe duhagarare mu cyuho. Niba harimo abacikakaza, niba hariho abakishyira hejuru,
mwami nciye bugufi imbere yawe ngusaba kugira ngo mwami utubabarire duciye bugufi tuvuye ku izima, ntabwo tugishaka kwiyoboresha siyansi yacu, ntabwo tugishaka kwiyoboresha filozofi n'ibitekerezo bihora bitubwira ko twakwishobora, ko twakwigereranya nawe bigakunda, ko twakwirindira umutekano bigakunda, ko twakwivura indwara tukirinda ibyorezo bigakunda. Mwami, wavuze ko icyorezo niwemera ko kiza duca bugufi tukagusenga, tugahindukirira, tukagusaba imbabazi. Nyemerera mpagarare mu cyuho cyabo ngabo bakishyira hejuru. Ciye bugufi Mwami, uciye bugufi kugira ngo wowe ushyirwe hejuru. Tubabarire ibyaha n'ibicumuro byacu muri uyu mugoroba. Turagutabaje Mwami kugira ngo utwumve, maze udukirize igihugu, udukirize isi. Mwami uremye ubuhamya, abantu bamenye yuko uri Imana, abantu bamenye yuko abakwishingikirizaho ari bo banyamaboko. Mwami, nubikora kandi uzabikora, icyubahiro kizakomeza kuba icyawe. Urakoze kuko ubanye natwe muri uyu mugoroba, urakoze ko ari wowe uhembuye imitima yacu. Ndagusabye kugira ngo abangaba bihebye Mwami, ndagusabye kugira ngo ubahe amahoro yawe wenyine watanga. Abangaba bafite kwiganyira Mwami, ndagusabye kugira ngo Mwami ubakomeze. Abangaba babuze ibyo kurya, aba bahangayikishijwe n'akazi Mwami, ndagusabye kugira ngo muri uyu mugoroba wongere ubibutse yuko imibereho yacu iri mu biganza byawe, yuko ushobora guca inzira naho zitari, yuko ushobora kurema ibitariho, yuko Mwami wazanye mana mu butayu Abisirayeli bararya, wazanye amazi mu butayu urutare rukarutegeka rukazana amazi. Mwami, ndagusabye kugira ngo wowe wumva ibyifuzo by'ubwoko bwawe, ibyo dushaka byose tubimenywe nawe. Turakwinginze, turabisabiye kandi turagushima kugira ngo wowe widuhere ubuntu mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Imana ibahe umugisha, mugire umugoroba mwiza, turabakunda cyane mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.